Komera cyane. Nari ngize ngo nyure hano. Hari agashinga nari ndi gushaka kuba nategura muri iyi minsi, ariko narebye nsanga muri izi karitsiye nta wundi nabwira usibye wowe. Mbwira, ndakumva. Ni agashinga kajyanye n'iby'urukundo. None se urukundo ni imishinga? Si umushinga wo gutandukanye n'urukundo wabaye he? Yego ko Mana nyagasani. Nabundi nari nje kukubwira ibintu bijyanye nuko udatinze kugira ngo tunyure mu bintu byinshi, tuzenguruke hirya no hino, tujye mu bintu bitandukanye n'ibyo turimo. Ubundi nakubonye ngenda nagukunda. None se umuntu uvuga ko akunda umuntu ni uko avuga? Navuga ute mu Giswahili? Nakupenda. Oya, ntabwo ari ibyo, oya. Mama Oya, buretse yangu. Buretse, ntabwo ari ibyo nyine nakubwiraga. Mbwira Rovi ndi kugenda. Umuntu ntabwo avuga yigira gutya, agira gutya. Umuntu aba romantic. Mwenye uwanja wake Nirirwe kaingia sasa. nkwinginga, ibyo nibyo byanzanye ahangaha. Waretse wintinza, mbwira ndi kwigendera. Ntego. Rero ibyo bintu ntabwo ndi ready yo kubijyamo. Sawa rero. Sawa. Aha abafana bacu rero yagarutse nguyu. Ubu ngubu tugiye gukora utuntu tw'umuriro. Cyane, Ni mube cyane. hafi yacu kandi turi kumwe. Hejuru. Turabakunda. Byamamare TV 23. Mukoreho iki? Subscribe. Abari kuri TikTok, follow. Okay. Facebook, follow. Okay. Sawa. I love you. Turi kumwe kabisa. Kabisa.